Yes, you must take me to Mutsumi Garero. Now, Tangira Karamunganzo Kujango to come in the show. Vuga yuko beza babyiruka mu myaka yose nyamara wowe hogoza n'ubu ntaguragayinyuka bituma nkurata nyamibwa y'igikundiro bituma nkurata nyamibwa y'igikundiro wakunze ukuzi neza wendi byiza biyabya cyane ukomata nyingabire zigukundisha isi n'ijuru bituma nkurata nyamibwa y'igikundiro bituma nkurata nyamibwa y'igikundiro Genda wambari kamba kundi cheshe bagenzi wawe wihakanye umuryano komeza ukunde kutwibuka Tessy bituma nkurata nyamibwa y'igikundiro bituma nkurata Yes, hano mu Isango Na Muzika rero twakiriye umusore ufite impano, umusore ukabisuzi gucuranga, ushobora gusubira n'indirimbo z'abandi ariko noneho akazicuranga neza pe, ukaryoherwa ugatunza. Deka turakwakiriye mu Isango Na Muzika. Murakoze cyane. Umeze ute? Meze fresh ndashimira Imana. Umunsi wawe umeze ute kuri Jack? Bo iminsi yanjye iratandukanye biterwa na gahunda mba afite z'uwo munsi. Biterwa n'akazi mba afite k'uwo munsi. Bigenda bivariye ntago bihora bisa. Okay. Hanyuma ku muntu ukikubona aka kanya kuri televiziyo ushobora kumwibwira akamenya ibyo ukora hari abagiye kukubona aka kanya cyangwa se bakubonye none aha ngaha batari bakuzi cyangwa bakumvaga ku maradiyo batari kubona ku masura. Yes, gira icyo ubabwira cyangwa se unabibwire muri make. Murakoze cyane. Nitwa Irambo na Derick Don niyo mazina niswe n'ababyeyi abandi umuhanzi abantu benshi banzi mu makava nkunda gusubiramo makava nkunze gukora indirimbo za kera cyangwa se karahanyuze mu buzima busanzwe ndi mu producer mfite studio yanjye ikora imiziki itunganya imiziki ari nayo nkoreramo zino kava zose itwa Don Legacy ariko mu ishuri nize ibijyanye n'ubwubatsi muri kaminuza nize civil engineering kubera icyo utakomeje se ngo ubu umuntu ukaze ukayituza mu muziki ni kuvuga ngo ari igihe rimwe na rimwe usanga ikintu ukunze kigukurura cyane kuruta ibindi waba warize nyine mu ishuri ariko mfite gahunda yo kuzabisubiramo hanyuma Derick ubwo nizere ko mwamenye umuntu twakiriye muri aka kanya umuntu ashaka kwibaza uburyo ukora mu muziki wawe ubwo turahera kuri kava kubera ko ubu muri makeya ubaciriyemo uburyo ukora mu muziki wawe uburyo ukoramo indirimbo twita karahanyuze ni ukubera iki wahisemo kuzajya ukora kava z'indirimbo za karahanyuze nyine za kera kuki utahisemo gukora kava z'indirimbo z'ubungubu twumva zidunda ikinyafu n'izindi zigiye zitandukanye yes okay urakoze ku kibazo cyiza umajije ni ukubanga impamvu nahisemo gukora amakava zino ndirimbo ni indirimbo zifite umwimerere zifite ubutumwa bwihariye kandi bwiza ariko zirimo zirakendera zirimo ziragenda zibagirana kandi abantu benshi barazikunda rero hari abantu batakibasha kuzumva kubera karite yazo
ku ma radio ntago wapfa kuyumva ku ma televiziyo ntibishoboka urabizi nta video zigira ngiye rero nk'umuntu ukunda umuziki nkunda by'umwihariko nakarahanyuze naravuze ati ni iki nge nakora mu bushobozi bwanjye kugira ngo bino bihangano bitazima ngiye gitekerezo cyo gukora amakava kuzikavaringa kongera ngo zisubiza ubuzima zikongera zigakinwa ku ma radio ku ma televiziyo abantu bagashobora kongera kuzumva So ubikora gute se kubera ko bisa nkaho usubira mu ndirimbo z'abandi nta kibazo bibigutera kuri abo banyirazo ngiye buryo mbikoramo no buryo buri professionnel bwemewe kuko iyo nsubiyemo ikihangano akora kava ntabwo kiba kibaye cyanjye niko ngo nyiri icyo gihangano agumana credit zose igihangano kiguma ari icye kiguma kimwitiriwe ngiye cyo nkora gusa no kongera kugisubiza agaciro kugira ngo nanjye ni nka respect mba nyine mbamuhaye kubona kugira ngo nayisubiremo indirimbo mba ngomba kuba nyikunda okay ugendera kuki se uhitamo indirimbo y'umuntu runaka ubwo ni ukuvuga ugendera kuki uhitamo umuhanzi uri bukorere kava mbo cya mbere nuko mbanza nanjye indirimbo nkayikunda nkayiyumvamo nkumva nyine iraryoshye ikindi nkareba public se ba indirimbo bayifata gute kuko hari indirimbo nyinshi cyane bisaba rero ko mpera kuzingenzi abantu bakeneye cyane cyangwa se bakunda kumva nicyo ngicyo so wigeze se utrying kuba waririmbira mu bukwe umuntu ukazisubiramo bo urebye n'ubundi ni nayo igitekerezo cyavuye kuko maze imyaka igera muri 6 kuva niga muri kaminuza narimbaga mu bukwe natangiye gukora amakava n'ubundi maze igihe ndirimba mu bukwe ari naho naje kubona uru rukundo abantu bafite zino ndirimbo ngira igitekerezo rero cyo kuzisubiramo niyo ngiye kurimba mu bukwe akenshi nizo nkoresha Okay, twagiye ku ndirimbo bakunze nawe kabisa nawe ugakunda ukayisubiramo wumva wishimye kugira ngo turyohereze abantu bari mu rugo badukurikiye aka kanya tangira twigendere twirisho Bo indirimbo abantu benshi bakunze ni iyi ngiyi imaze kurimba yitwa Gikundiro cyangwa se inyamirwa ya Gikundiro ni ya François Nkurunziza ariko hari n'indi nayo yitwa Ntakica nk'irungu nayo barayikunze cyane Bana biwacu na jicangirungu
chica nkirungu na chica nkirungu na chica nkirungu na chica nkirungu. Indirimbo ni umugabo itacanje amisi no murundi. Yigeze se yumva aboneye cover ya mugabo nyine yitabye Imana bani muhiri ko ndashije nyine ndavuga abamukomokaho ya abamukomokaho nta feedback yabo ndabona ariko nyirubwite we yarapfuye nta ukiriho. Okay, hanyuma ibi bintu uri murakora bimaze kuguhereza uwo musaruro, ese wabibyajemo iki ku buryo hari nk'umwana ukureba akavuga uti nanjye kabisa biriya bintu nzabikora, akavuga iyi gakondo, uyu muziki ni indirimbo nziza zidasaza, ngiye gukora kava nanjye nakwigira kuri isayidi kuri isitire y'umuhungu uri hariya. Wowe bimaze kuguha uwo musaruro? Umusaruro wa mbere nabonye nungutse abantu benshi kandi buryo mutungo wa mbere n'abantu n'ubwano bavuga ko ari amafaranga ariko nge mutungo wa mbere kuri nge n'abantu. Wampaye abantu benshi, wampaye inshuti nyinshi kandi byafungura inzira nyinshi cyane. Ndakeka ko n'uyu munsi niyo mpamvu nicaye hano. Mbere ntaratangiye gukora no makava nari nsanzwe ufite indirimbo zanjye zigera no 8 zasohotse ziri hanze, ariko byari bigoye ko nabona interview nko kuri televiziyo cyangwa se kuri radio. Ariko uyu munsi ndakora ikintu abantu bakagikina ku mateleviziyo atandukanye, kuri street, abantu mbese byafunguye imiryango ya muzika yanjye. Ikindi nanone ni uko ubu ngubu ku izina ryanjye hari ikintu kiyongereyeho. Niyo umuntu yarampamagaraga mu bukwe, amafaranga bampaga icyo gihe yariyongereye nka gatatu cyangwa kane. Urumva na kiriyantere iriyongera kandi bizananyoroheza gukora ibindi bintu byanjye. Okay, ngaho ducurangire mu yawe waheriyo. Nanjye nahereyo. Reka mbacurangiriye iyo navuga iheruka. Okay. Yitwa Garuka. Kuki uhisemo kugenda utambwiye? Ukasigira agahinda n'amarira ku maso, unaniwe umutima wanjye nturabyumva. Oya, jya umbabarira ugaruke, garuka nkubwire rya jambo. Jya umbabarira ugaruke, garuka nkubitse rya banga. Jya umbabarira ugaruke, garuka nkubwire rya jambo. Mbabarira ugaruke, garuka nkubitse rya banga. Usubize umutima imimbero, wibuke ya magambo wayagumira uti nzagukunda kugeza ku iherezo ry'iyi si, uti nzagupfumbata Tessy nzakubera izo bigiye kimvura. None natunguwe nuko wagiye utambwiye. Jya umbabarira ugaruke, garuka nkubwire rya jambo. Jya umbabarira ugaruke, garuka nkubitse rya banga. Jya umbabarira ugaruke, garuka nkubwire rya jambo. Kuki uhisemo kugenda utambwiye? Ukansigira agahinda n'amarira ku maso, unaniwe umutima wanjye nturabyumva. Oya, jya umbabarira ugaruke, garuka nkubwire rya jambo. Jya umbabarira ugaruke, garuka nkubitse rya banga. Jya umbabarira ugaruke, garuka nkubwire rya jambo. Indirimbo nziza cyane. Yaragarutse se? Ni story. Nyine yaragarutse, nyibwire yaragarutse. Turacyategereje. Okay, hanyuma ujya gukora cover ya mbere. Wahereye ku yindi ndirimbo? Nahereye ku ndirimbo yitwa Nyamibwa ya Gikundiro cyangwa se Gikundiro, iranahereyeho ndirimbo.
n'umugabo witwa François Nkurunziza indirimbo abantu benshi navuga ko iyo yanyingura imiryango yose kurusha Lorette se eh kurusha Lorette indirimbo ndayikunda cyane hanyuma mukanya uje twari turi muri topic ariko ira nubundi iri kuba hanze nibazaga ni ryari umuhanzi yakabaye yumva ko yagezeyo ese ubundi koko yakabaye yumva ko yagezeyo ahubwo numva ko ari cyo gihe umuhanzi yakabaye yumva ko ari yo ntangiriro ye wo byumvute bo abantu bakora umuziki cyangwa se abahanzi buriya bafite intego zitandukanye bafite n'icyerekezo gitandukanye n'inzozi zitandukanye umuntu ngiye navuga ko yageze bitewe n'inzozi ziwe utagendeye kuri public ngo wende indirimbo zange zirakunzwe kuri runo rugero hari umuntu ubona akunzwe kurusha abandi ariko we abona nta hantu aragera hari n'undi ukora indirimbo imwe agahita yumva nyine ni ibyo ngibyo birabaye to nge numva bidependinga ku muntu n'icyerekezo afite kuko hari abantu urugero hari abantu baza muri musique badafite inyota yo kumenyekana yakora indirimbo imwe byiri yabona bibaye agahita yigendera mu bindi none se wumva ari ryari nyine umuhanzi okay tureke kureba ngo ibi nibi nibi wumva ko ari ryari ni igihe kihe umuhanzi yagakwiye kumva ko yagafashe cyangwa yagezeye nta narimo kuri ngiye nta narimo kuko kuri buri rwego haba hari urundi rwisumbuye bisaba nyine gukomeza wurira urwo rwego kugeza nyine umuntu arundutse tu nuko abyumva tafiki yacu y'umunsi hanyuma umuntu ashaka kwibaza muri ibi bintu ukora covers tugiye hirya y'umuziki wawe bwite ni izihe mbogamizi wagiye uhura nazo ku buryo ushaka kuzisangiza umwana ukizamuka umwana ucyumva ko nawe ibyo ukora nawe ushobora kubikora imbogamizi za mbere nahuye nazo ni muri production njya kubitangira byari bigoye nta bushobozi nari mfite kandi n'ibintu nabyo bisaba amafaranga byasabaga ko nicara hasi nkabyikorera kugeza n'uyu munsi ndazikorera ama audio ndayikorera yose ariko nagize imana mpura n'umuvandimwe mushimire cyane director wanjye witwa Alvis Organ kuva namubona kuva twahura ibintu byabaye nk'ibyoroshye mbere byari bigoye nakoraga iyo audio nabwo bimvunnye ari kujya gushaka studio ehana gusa nyine biramvuna noneho na iyo audio yanaboneka kugira ngo nzakore video kikaba ikindi kibazo nkomeza kwihiringa gake gakeya nkajya nkwa mu studio y'abandi ngira imana mpura na Alvis turahuza dushyira hamwe ubu ngubu bisa nkaho byoroshye ariko ku muntu ugiye gutangira ntabwo ari ikintu cyoroshye kuko nkanjye urumva amahirwe ngira nuko mbizi nzi production nicara hasi nkabyikorera uyu munsi nkaba mfite studio yanjye nicara nkabikora ariko ku muntu ugiye kubitangira urumva imbaraga byamusaba kugira ngo ubone iyo audio nziza ubone video nziza ni ikintu kigoye hanyuma fisi hariya agerageze atwereke gikundiro iri kava kabisa hariya ku buhanga bw'ibyuma hanyuma tugaruke tuganira na Derick hanyuma tukugezeho byinshi bigiye bitandukanye nizere kutari buve kuri televiziyo komeza gato Tumangora tanyamiga igikundiro bitumangora tanyamiga igikundiro nagusanze mu birori maze mbona userutse neza nkundo twambitse umuniga maze ibyiza bikadusaba bituma nkurata nyamibwa hanyuma nyibwirira iyo ugiye gukora kava cyangwa se kava zose wakoze ni iyihe ndirimbo yabanje kugukora yakugoye pe indirimbo yangoye ni indirimbo bita nta cica nk'irungu kubera iki impamvu yangoye iriya ndirimbo ukuntu ikoze nari natangiye ari acoustic ni ukuvuga ngo ari gitari gusa n'agapiano gatoya numva ntibiranyohera nikubita muri zuki
umva ntibiravamo nongeye mu mudiyo gatoya ngira frozuki numva nyine birabaye ariko nk'abafite ikibazo cyo kwibaza ukuntu abantu bazayakira abana birangora byatari no muri mixage yayo urumva narayikubaganyije cyane nayo maze igihe kinini na video yayo nayo itubera ikibazo nyine director wanjye niwe uzi imvune yahuye nazo kandi ducurangireho nayo yeah nayiririmbye nacica nk'irongo kandi koko wayiririmbye ahubwo turirimbire indirimbo bita amahirwe yanjye Abandi barushywa no kuvuka naho njyewe Nduha buri munsi kugeza gupfa Ndahinda henda amahirwe yanjye Ariko akanga kunsekera Ndahinda henda amahirwe yanjye Ariko akanga kunsekera Nasabye umukobwa w'igitego baramutinye Babimenye baramunyiba Mahirwe yanjye, mahirwe yanjye Shumbushu ndinjira marira Mahirwe yanjye, mahirwe yanjye Shumbushu ndinjira marira Temu nyuma zifaranga maze kuronga Banchi nyuma baransahura Mahirwe yanjye wagiye Konsangiri nyanya n'inyoni Mahirwe yanjye wagiye Konsangiri nyanya n'inyoni Okay Hanyuma niki ushaka kubwira abanyarwanda ese abantu bashaka izi cover zawe bashaka kongera kukumva uvuye angaha barabisanga he Bo urakoze cyane kuri umwanya umpaye kimwe cya mbere numva nifuza kubabwira no kubashimira mbikuye ku mutima kabisa barashyigikiye cyane banyeretse urukundo kugeza n'uyu munsi baracyarunyereka icyo nicyo kintu cya mbere numva nifuza kubabwira no kubashimira no kubasaba gukomeza kumusupportinga komeze mushare ngutuntu twangiye ku mastati yanyu yabantu ikindi yabara umuntu ushaka kumviza indirimbo yajya kuri YouTube channel yanjye ni Derick Don Diva cyangwa se Derick Don Diva wazibona hanyuma umuntu nkeneye cyangwa ukeneye ko tuvugana bitewe n'icyo ashaka kumbwira ari ukumva kuraje ari ukuntumira amabukwe bwiwe yajya kuri Facebook Instagram cyangwa se Twitter hose ni Derick Don Diva nyamazina nkoresha ya ndumva ari ibyo ubuse barahagaritse ubukwe mu minsi yashize urabizi ko iki cyorezo kitoye cyoroshye cyane byari bimaze bite wari wayihute kuko nta makwe yabaga byari bigoye ariko nyine buryamye yakaremye nikamenya nahise nabonye umwanya uhagije wo gukora kuri project zanjye nyine bisesuye nyine tu nari mpugiye mu gukora izindi cover Hano hari uwanditse uti hi ni Risoba hano Karongi mu Gisovu uwo muhungu arashoboye kabisa urashoboye cyane ni Jiva ni kuri uwo musore nakomerezaho ndi kubona azi kuririmba cyane pe yanditse pe nyinshi cyane ni umuhanga kandi azi no gucuranga gitari ararenze pe hanyuma uyu nawe ushaka kugira icyo umubaza tutaramusezerera watubwira bonsoir wampaye namba za Derick uwo muhanzi muri kumwe muheruka tukigana Aisea turazimuha ubwo nabyereza uburenganzira twose turazi guhereza ni Pacifique umuntu ashaka kuba umutumirwa bisaba ikimura uradusura hano ndumva uyu nguyu ashaka kuba umutumirwa hano wadusura hano ubutumwa ushaka guhereza abakunzi bawe ubutumwa wifuje kubagenera uyu munsi wawegenera hanyuma tukagana ku musozi urakoze ndongera mbashimire ubwo ubutumwa bwa mbere ni ukubashimira no kubizeza ko urukundo mwagaragarije
ntabwo nzabatenguha ibyiza biracyaza komeze mu supporting nyine nkuko mubikora buri munsi ikindi uko muhunda nayo ndabakunda okay ubugiye gukurikira iki nyuma yira akava twamaze kubona mukanya still ndacyafite kava nyinshi nakoze ariko ndimo nda shakuno na kora no ku ndirimbo zanjye ko afite indirimbo nyinshi cyane nanditse indirimbo zirenga muri 200 ndashaka no kutangira ibintu byanjye ariko amakavara cyahari mfite video nyinshi na shooting zigihe hari urumva ibikorwa biracyaza ari byinshi okay deka akoze cyane akoze cyane tesi ko yes turacyari kumwe rero ngiye rwose ndacyari kubganyu reka tumaze duherekeze Dianke hanyuma tugaruke mu kanya mbibutsa ko ndi kumwe na MTN Rwanda aho bashobora kuguhereza rwose amafaranga ku buntu gukina uri gukore ni iki ni nka hari ubuntu uragura sim card yawe ku mafaranga 500 gusa hanyuma kuri momo uri kuri iyo sim card nyine momo yawe urasangaho 500 kandi usangaho SMS jana usangaho na internet ubwo no kuvuga gigabyte 200 ukomeze kurya isi reka tugaruke mu kanya dufate mixara kwa fisi tugaruke tujya mu yandi makuru ari trend